Uyu mugore arananiye. Arakunaniye, ariko se sinzi nawe akunaniza iki? Kumva nanamukubita icyuma nkamwica. Ariko ubundi hano n'ubu mwishe, ariko oya, ariko mureka azabanze yumve. Njye nakwica. Noneho okay, umva, urana kuya uri kumwe na shitani, nta kibazo wagira. Akira ahubwo dusome utazabimuka. Aka gatuma uzamura uba umugabo, ongera rimwe. Ubwo ndi kumva nagifata nkakimanika. Buriya nicyo nibyo ngo nakubwiraga mo hari imbere. Ubundi abagore ni abantu babi cyane. Buriya umugore utamufashe kuriya ngo umwereke ko uri umugabo, aragusuzugura. Ndi uwagura indaya. Oya, indaya imwe se wanagura? Ahubwo amaraya, ukagira ifamu y'amaraya. Ntabwo yo yasuzugura, kubera uba ugiye no guhita umwishyura akaguha serivisi nziza. Ahubwo icyo nzi cyo, ahubwo ndumva ugana nka shitani. Indaya icyiza cyazo ni iki? Indaya nyine uyiguze, urumva iguha serivisi nziza, ariko kubera iki uri wishyure? Kandi uri amafaranga nawe nayande? N'ayanjye none. We, amafaranga nayande? N'aya shitani. Wari uvuze ngo nayawe se uri? Ariko nyine Urabizi ko nagukuramo umwuka. Njye nirirwa mu kazi, urumva nze mnaniwe, aho kugira ngo ndyame kinankorere massage, ahubwo kiza kimbwira ngo nasinze, ndamwica. Ariko se n'ubasinzi ayo wakoreye? Si nk'ibyo se. Abundi se nimba bo wasambanye se ayo wakoreye? Ni umubiri wese mba natanze. Ni umubiri watanze. Ake nawe yakaryamanye hariya. Hari ikindi sya po. Chéri, chéri, waje tukavugana koko? Uragiye koko? Waretse tukavugana gato, wantegereje ko ngushaka tukavugana. Chéri, wahagaze nkakuvugisha. Zibaho wa mugore we. Yo, kuko uragiye, niba unkoze uri bukumbwira ngo uzankunda unkundwakaze, urugo rwacu ruzaba ijuru rito. Uribuka tubyara imfura yacu y'umuhungu, ibirori twakoresheje, ukavuga ngo ubonye ishingiro ry'urugo? None koko uragiye. Umva wa mugore we, ndakwiyamye, nzibaho, urumva? Ntukomeze kunkurikira umbwira ubwo bugoryi, kuko nshobora kuguceka, gucisha bugufi nkagucecekesha, udakomeza kunzanaho ubwo bucucu bwawe, urukumva? Ndagiye, sinzabone telefone yawe umpamagara umbwira ibintu by'amateshwa by'ubugoryi, ngo abana ngo nta gaburo, uranyumva, ngo nta minerval, ngo no kwishura inzu. Ndakwiyamye, niba ndi umusinzi ndamaze, niba ndara mu bagore ndamaze, reka ngende nirare mu bagore mbaryamemo, kuko wowe ntukiryama neza, narakurambiwe, uri igikara, hari abakobwa batonoye inzobe. Ndakwiyamye, udakomeza kunzanaho ubugoryi mada, uri kunyumva? Kandi reka nkubwize ukuri, niwongera kunzanaho ubugoryi cyangwa umva wambuze wambungisha, no mu nzu nzagusangamo ngusandaze, ntuzamenyere n'undi munsi tongera no kunyasama ariko kamera ushaka kundoga amabyiwe isomera. Basi mbabarira ugaruke, ntabwo nzongera kugutegeka. Ujye unywa izo ushaka, utahire igihe ushakiye, uterete abo ushaka, ariko mbareke kumfakaza nkiri muto, dore ko n'ubundi uvuga ko utanubatse n'abakuvumbuye, ukavuga yuko ndi imboga mbi zanze kuva mu cyungo. Mubwire. Umva nkwiyame. Kudutesha umva umwanya. Wa rugore we, mbabarira, mbabarira. Ariko se bakunda mwe mudusenyera, mujya mwibuka ko muzaba ababyeyi? Aha nako ubwenge bwanyu ntibukibemerera gutekereza iby'ejo, ahubwo ibyanyu ni uguhaza ibifu gusa. Maze muzi kurya iby'abagabo bacu, mukanafotoza telefone baba babaguriye, maze mukanapostinga. Hey, umva ndabasetse! Izo mucirira nizo muzorora. Bwira, arimo aradutesha ugiye, mubwire ariko. Umva nkwiyame wa rugore we, mu myaka 5 tumaranye ufitemo abana batatu, ubyara gutya, uri urukwavu, uri intama, uri ihene, uri imbwa ngo urabwagura? Umva. Oya, umva, mureke noneho, sibyo? Ahubwo wowe ugiye kukwereka gato uzajya uyiberamo urye n'abana. Akira, soma, soma kamarimo. Twigendere noneho, twebwe mwereke gato uzajya ubamo, sibyo? Ujye wirira Ibyo abana. ni ukuri. Ayi Mana, tabara abagore babayeho nkanjye, ufashe abana bakurira mu miryango nk'iyi. Kubita akanyafu abagabo nk'abo bashishikarizwa no kubaka izabo, natwe twongere turasirwe n'izuba.